Waretse chérie, wambabariye ko? Kubabarira itari. Mbabarira rwose, ni ukuri. None se kupfukama ndera wambabaye? Chéri, twigendere. Tugende. Umva, ndagira ngo umpeho gato. Ubu se uru rufunguzo ndutaye hehera? Ubu se iki cyana cyari kigiye kuza kunyisurira koko kiraza gisanga inzu ikinzira? Waba nyihagaritseho, ubwo kikiri mu nzira nkaba nyihagaritseho, kigahagarara mu gasenta kiri bugereho. Aha turashize noneho. Wiyumva chérie, ugeze hehe se? Ngo hehe? Umva se, wabaye witonzeho gatoya ko muye n'akabazo? Akanya gatoya rwose, mu rugo barampamagaye. Uzeho mu kanya ndakuvugisha nuza kuhagera. Ugeze mu rugo se? Yaba ndabigenza ute se ko ntari mu rugo ahubwo? Ba wihanganyeho gato rwose, ndaje tuhahurira. Sawa. Ibintu by'amafamire ngo. Mwiriwe, mwikanze. Ntose ko nari nkuvugishije nkubwira yuko nje nkagusanga hari aho mu gakaritsiye wari ugezemo? Nari nahageze, none se ubwo nari gusubirayo? Yababa we, none se vuba rero nkwereka ahantu tuba tuganirira. Hari umwana numwe agafunguzo hari haruguru, araje tujye mu nzu nyine tube tuganira. Sawa, tugenda. Ahubwo vayo. None se chérie, byagendaga? Byagendaga cyane. Dore rwose rero ubuzima twiberamo inaha ngaha, dore n'imyaka ireze. Mbona yeze cyane. Cyane rwose. Ahubwo se nta kuntu twakwiyakira nk'aha ngaha? Nicara mu byatsi kandi warubatse? Ako ndebera aho, abakobwa nkamwe mwagiye mugira. Ahubwo icara. Ntabwo nicara mu byatsi rwose, nta n'intebe. Ese chérie, rega nakinze. Urumva umwana araje mu kanya gatoya rwose, mu kanya turaje tujye mu nzu. Kamfe kwicara, nta kundi. Erega rwose abantu nkamwe n'ubundi inaha ngaha ni mu byaro, ntabwo ari mu mijyi nk'iwanyu. Umva rwose, nari nkukumbuye pe. Umwanya nari ngukumbuye cyane. Umva gato amasa, ahubwo narenze. Sha rwose chérie, nari nkukumbuye pe. Sha, igihe kinini rwose nari maze no kubona. Umva, kurya sinaryaga, kuryama byari byarananiye, nararaga mpagaze. Nawe ntukabeshye, ubwo se ubwo ngubwo warara, ntabwo warara gusinzira? Ariko sha chérie, mwagiye mureka aho, uzi ukuntu urukundo ruryana? Nk'ubu koko nakubonana n'ikindi gihungu? Umva rwose. Akica umuntu. Umva rwose, nawe ureba igihe cyose wararutwaye neza neza. Rwose. Rwose. Ariko gikuramo kino kintu. Njyewe oya, oya rwose chérie, aka kantu rega urumva niko kaba kari kundisha intunzi. Inye. Gatuma izuba ritankubita mu mutwe. Wazaguza ingofero se? None se chérie, nkunda nk'uko nkukunda koko? Nanjye ndagukunda cyane. Ngaho ntera agatoma twumve, ntera agatoma twumve. Gatoma se wowe wakaniye? Oya nyine, mbwira nk'agatoma byibuze waba uzi, ku buryo nk'uko njyewe nkanjye byibuze, urumva njyewe rwose nkukunda nk'uko umukire akunda burushete cyane. Njyewe Rwose. ngukunda nk'uko ifi ikunda amazi. Gusa ako gatomara sha, ko numva umukire amamagaye se? Oui, amakuru se bose? Byagendaga se? Ni ibiki se? Ngo amafaranga? Oya sha rwose, noneho na ya nzu wari waransigiye ngo njye nkwishyuriza ntago nyikihaba pe. Ubu nigiriye mu mujyi. Cyane rwose, uwo yamaze nk'ibyumweru 2 naragiye, ntago maba rwose. Nshobora kuzaza haciyeho nk'ukwezi kumwe. Ahubwo wowe uzaze urebe imitungo yawe uko imeze, kuko njye sinyihaba. Oya, ntago ndi kukwihenuraho. Sawa sawa rero ubwo tuzavugana. Sawa. Ubwo bucara ariko urabwohereza. Bwa bundi wari undimo. Ugiye kuwukanda. 20 yose se. Ahaha. Oya cyane rwose. Uyu munsi uramwaka ndakugurira ikintu cyose wumva ushaka. Ukunda brochette se? Bya dani rero urumva mu rugo tutazirya. Sawa rero umva uyu munsi ndakwitaho bihagije. Sawa rero ubwo nizere ko ugiye kubikemura. Sawa sawa. Umva rwose sheri, kuguriza abakiriya niko bimera urumva. Uyu munsi niba unywa inzoga uranywa rwose zigusindisha. Rahira. Ndanagutegera kwanza. Ubu se umunsi urataha? Ayo urarara iwanjye. Ugomba kurara iwawe nanone nawe. Erega nawe jya umenya ko urukundo ruvuna. Ruravuna se noneho nkarara iwawe. Ibaze nkuhaye ikiro. Nkuhaye 2 nkuhaye 3. Sisha. Igihe wahera umbwira ngo uri mu mujyi, uyu mujyi ni uwahe? Vayo nkubwire, vayo hano. Sha umva rwose boss. Rwose wihangane pe. Rero boss mfashaho rwose byibuza utaneza kino cyana urumva rwose ihangane urarebe ibihe uko bimeze. Ubushomeri bwabaye bwose amafaranga umuntu yarashatse yarayabuze. Rekera bicecetse. Oya buretse muhungu buretse gato. Wakwihangana. Wowe urambeshye wagiye umujyi. None se uyu mujyi ni uwahe? Kuki nibwo nanjye nyihagera se ureba ko meze gutya. Ibyo nibindeba. Bisa ahubwo nirebe we haguruka nkubwire. Wowe uragenda ugakunda n'ibirara nk'ibi bintu ubundi mwamenye gute? Sheri utavugana n'uyu muntu ninjye wakuzanye hano. Kirasheri ntago ari ikirara. Umva rero boss urumva. Cyara kijura wowe umujura wowe. Umva njyewe amafaranga. Shyira amafaranga. Amafaranga njyewe nzayagushakira rero. Amafaranga y'iki se kandi? Ndashaka amafaranga inzu yanjye wese yarubatse. Ni amafaranga arimo anyishyuza. Ni umuntu wayamaye ngo nzayamuhereze nayo nayakoresheje niyo yandi nagutegeka. Umva mpereza amafaranga nigendere. Ese wabaye wihanganyeho boss muri ino minsi wowe tegwa uyu munsi n'ejo bundi amafaranga yawe uzayabona. Uzagaruke wowe amafaranga uzaza uyasabe. Amezi 3 yose 4 5 abashize nta n'icyo umumereza. Rega boss urareba ko ubushomeri buba bumeze nabi. Urazi n'ikindi? Mbisa mvuga rero umuntu ububesha. Wowe uravugana n'iki kiraro ubu ubona ubundi azakubona. Ni ikirara gute wibikira umugabo? Umugabo adashoboye kwizuriza inzu se. Abaye mu nzu amezi angahe? Irasa ni yawe. Ubu rero ubona nakinze ntabwo hano hantu haba. Mbega wanakodeshaga? Oya pe ntabwo nkodesha. None se ari kubeshya? Rwose njye ntabwo njya nkodesha. None se arimo arabeshya ngo atubaze inzu ni iyande? Ese ubu yarakwemeje inzu ni iyiwe. Yarambwiye ngo ni iyiwe. Iri bandi. Ese wajya umenya nawe iyi nzu ni iyande? Ntabwo ari njye wubatse. Wowe ntabwo uyu munsi uharara tutiwe tuvuga ibintu byinshi. Shaka iyo ujya kuko ntabwo marara. Ntabwo ntabishobora. Sheri rwose. Oya rwose nta kintu navugana nawe. Ese Sheri uragiye koko? Ariko se Sheri uragiye koko? Ese ubwo mbabare ukagaruka koko? Yababa we wareba amabuno meza disi. Ubu ngubu kuko nk'umuntu ubu ndaburije koko. Sinakundana nk'abantu nkamwe b'imbuga. Ese ubwo Sheri uragiye koko? Ariko ubwo koko wagarutse byibuze umunsi umwe gusa. Bose ubu urareba koko ibintu ubu nkoreye. Uzi uko unsenyeye. Reba nka buriya nari ndi hamwe n'icyana. Buri uzi uko naburaga umunsi umwe ngo ndushyire mu mago. Ese uramushyira mu mago? Ni kode wagerageza ukubaka. Ariko se nka buriya nk'ibintu ubu nkoreye. Wowe koko ureba ubona biriya bintu bishoboka. Oya ubutaha uzisubireho sha. Oya rwose boss. Ibintu by'abagabo. Oya abakire nkamwe rwose njye sinzi ukuntu nababaramo. Njye mbabona muri abapfu. Ubu se reba nizaniye icyana njye nyibwiye ko mfite inzu uraje urandaburije. Uvuze ngo? Njye abakire nkamwe njye mbabona muri abapfu. Amafaranga nari Aza sha ibyo uvuga urabizi wowe. Reka rero umva reka nkubwire. Amafaranga nari nanayafite yo kukwishyura urumva. Ariko njyewe nayo naguha. Tuza tuza. Bitewe n'ibintu nkoreye. Uzi ibintu nagukoraho. Uransenyeye ubwo wowe genda. Sha ubu nagukubita wowe. Umva rero ihanganeho. Ubu nagudiha. Ariko se umva njyewe amafaranga none ihangane njyewe nzayaguha. Ntabyo nihanganamo ubwo iminsi wabayemo niyo nta kindi tuvugana. Sawa sawa rero. Hoshi genda. Sawa. Baba wewe. Ubu ndabigenza gutera. Umva mana yanjye abakire nk'abariya. Ubu nankuje ku mugati. Mbuze inzu, mbuze icyana, ubu se noneho ubwo ndarara hehe koko? Apo. Ese ubundi ubwo wajya kwibera amayibobo yo mu mujyi, nanjye nkibera marine. Nanjye nkagenda nkibera muri ubwo buzima aba burimo ko nanjye ntacyo mbarusha. Mwana mwashobokana. Nanjye ntabwo mbizagira ngo narahubutse. Cya kintu cy'ikirara ni ikintu kitagira ubwenge nticyuzuye. Mu mutwe wagira ni vide. Ntabwo amafaranga ntabyo uzi. Gusa amaso yanjye niyo atarebara. Ye baba we, uriya ni boss nkujeho. Sa ankujeho birarangiye, wareba rwose kiriya cyana ni njyewe nagiteye imitoma ifatika none dore boss ankujeho. Buriya niko kunkura muri iriya nzu. Urushyaho uze urebe inkondo z'iki gihe. Sheri. Yambi. None se sheri. None se uteye uturuka. Amakuru. None se ko mbona uri hamwe n'uyu mugabo bimeze bite? Ni sheri wanjye. Sheri wawe? Njyewe se ndeke. Wowe ntabwo ukiri sheri. Wowe ntiwasaze buriya. Se sheri. Hasi byibuza nawe washyize mu gaciro se sheri wambabariye koko. Mubabarira itari. Mbabarira rwose ni ukuri. None se kupfuka. Umva rwose ndenda kugusaba akantu gato. Mbere wambabaye sheri twigendere. Umva ndagira ngo umeho gato. Ese sheri ndagira ngo umeho ku karo k'urukundo kuko. Baba we.